Muhawe ikaze nanone kuri YouTube channel yacu Traffic Rules, amategeko y'umuhanda. Nimba ari ubwa mbere, wakora subscribe, ugakora like, share, ukabisangiza inshuti kugira ngo ntuzacikwe n'isomo na rimwe mu yo tubagezaho. Uyu munsi rero tuje kureba uburyo wareba amande ku binyabiziga. Ikinyabiziga icyo ari cyo cyose cyandikiwe contravention cyangwa kamera yafotoye, ushobora kureba amande ukanayishyura unyuze ku rubuga Irembo, ari rwo www.irembo.gov.rw. Iyo umaze kugera kuri urwo rubuga, haba harimo serivisi nyinshi zitandukanye. Ureba rero serivisi za polisi. Muri serivisi za polisi harimo ahanditse kwishyura contravention. Urabona ko harimo n'izindi zitari kwishyura contravention. Iyo umaze rero gukanda ahanditse kwishyura contravention, murahabona aho nashyize akaziga, urabona ko handitseho kwishyura contravention. Rero urihitamo, uhita ukanda ahanditse saba. Iyo umaze gukanda saba, urabona ko igiciro kigenwa biterwa na contravention bakwanditse, umubare w'amafaranga yayo. Iyo umaze gukanda saba rero, uhabwa umwanya wo guhitamo nimba ari ticket cyangwa nimero ya plaque. Iyo uhisemo nimero ya plaque, bakubaza TIN number, bakakubaza na plaque y'imodoka yawe cyangwa moto. Iyo umaze guhabwa umwanya wo gushyiramo plaque na TIN number, uhita ukanda kuri ako kamenyetso nashyize k'umutuku ko gushakisha. Iyo umaze gukanda shakisha, uhita uhabwa noneho amande, ihita ikugaragariza amande ikinyabiziga cyawe gifite. Urabona ko aho ngaho hagaragara amande abiri, ubona ko ari abiri bamwandikiye, afite amakosa abiri bamwandikiye ku kinyabiziga cye. Rero iyo umaze gukanda ahanditse ibikurikira, iyo umaze gukanda ibikurikira, uhita ubona neza amafaranga bagiye kukwishyuza. Aho ngaho murabona ko ari 35,000 yishyuzaga ikinyabiziga cye. Uhita noneho wemeza ibikurikira, hanyuma ugahita ushyiramo nimero ya telefone na email iyo uyifite. Iyo utayifite si ngombwa, urayihorera, ntuhatikinga, hanyuma ugashyiramo nimero ya telefone, ugakanda emeza. Ukimara gukanda emeza, urabona ko handitse ngo "Your request for penalty payment was successful", ubusabe bwawe buba bumaze kwakirwa, hanyuma ugahita uhabwa na kode yo kwishyuriraho, iyo yanditseho BRD. Mbibutse yuko ushobora kwishyura na mobile money, ukanda ahanditse mobile money, hanyuma ugashyiramo nimero ya telefone. Ukimara gukanda kuri nimero ya telefone, ukanda ishyura, telefone yawe ihita izamo message imeze nk'iyo kubikuza. Urabona ko aho ngaho uwo muntu yishyuraga 10,000. Message wamara kwishyura, ukimara kwishyura bihita ikosa rivamo. Urabona ko "Fine was successfully paid". Hari n'ubundi buryo bwinshi rero bwo kwishyura, harimo kwishyura ukoresheje ikarita ya Visa card, twarabirebye. Nimba utarabibona, wareba hejuru, hari indi post twakoze. Murakoze, mugire ibihe byiza, ntuzacikwe n'isomo tubagezaho.